Yewe, kuba yamara muri social media cyangwa nanjye nayimaramo, hari umuntu mvuga ngo ngiye ngo na Ni ukuvuga tuyita umwakira uko ari, akomeze agire abantu, asenya abantu, arwanya abantu, tuve ngo tumurwa. Ubwo ikigaragara cyo uhagaze mu ruhande rwa Pastor Claude. Oya, njye ntabwo njya mpagarara, wishaka kuntanya igihe, ntabwo njya mpaga, nta muntu njya ntinya mu buzima bwanjye. None kuki uvuga? Mpagaze muri autorité y'Imana, nta muntu njya ntinya, nta muntu mvugira neza, ariko jyewe ikintu ushaka kurwanya, mugenzi wawe yaguhaye umwenda urambara, ni umugore mugenzi wawe, sibyo? Ndakumva cyane. Ejo mwagenda mukaganira, mukagira ibyo muganira mu gikari, mukagira ibyo muzuza, sibyo? Bose barashatse. Gushaka ntabwo byoroshye, ntazagire n'uvuga ko bitoroshye, sibyo? Yego. Rero gufata mugenzi wawe mugashwana, bundi nta n'impamvu abagore bakwiye gushwana, sibyo? Yego. Naho ubundi abagabo nibareke bashwane, ariko nanone kuvuga ngo uraje, uri umumama, ntabwo bigaragara neza. Umuntu ahita akureba akavuga ati: "Se nk'uru rugo?" Mama hari aho akwiye kugarukira. Naho ibyo kuvuga ngo Claude nande, ntibamureke.